sinshidikanya ndakomeye bavugaga ko natseho nzaba cyo kwizerwa bambonaga nk'udafite aho wajya bansuzuguye bansize inyuma ariko witeka nigeza ndeka narariraga mu rucerera nibaza impamvu nsa n'uwacize indege ariko noneho ndaririmba n'ishyaka ry'igisubizo sindi ikibazo ibuye ryanzwe ariko Imana ntiyangiriye agaciro ubu ndahaga umwana wanjye arakuze Imana igira neza so ngubu koko bizagenda bite buri munsi aratekereza ibya se ariko byanga byakunda nzaceceka ariko kugira ngo wanjye mbona akuze ariko amaherezo azabimenya ariko soke nabimenya bizagenda bite ariko ngomba kumva kubana nawe nkamushyigashiga nkamwereka ko papa wadahari ngomba kuba njye wingize gute ngiye kubamba mari. Mama wabyutse ko narinzi ko waryamye bitinze cyangwa mihangane nimba ari ngiye gukanguye kuri amafilime uranjye nyihaya nta kibazo ngo wanjye narindutse ngiye kwa mwe n'icyayi ahubwo se muri cyane ntakinkoreye ntakinkoreye kare ndabona nta kibazo Mana duteje imbere nawe ariko ndagushimiye ndagushimiye nk'umuhungu wanjye wanicaye wanyicaje nzajya mpora buri munsi musengera nta kibazo mama nta kibazo uze kuba cyarapfuye umva byari ibintu byiza cyane umva twarabyenjoyinze pe rwose uvuze ngo mama sinayikubwiye ra nk'iki ngiki ukije gukora cyane wanze kumbwira ukuri ako wacyana we nk'ubu ukuze gute ako mama yego narakoze pe wowe kuti utagira icyo ukora nibura ngo mbwize ukuri waruzi igihe cyose tumaze wanze kumbwiza ukuri cyane papa yagiye cyamubayeho n'ukuntu byagenze mama ni wambaniye pe ariko mwana we igihe ibi bintu bimaze uracyabitekereza cyane nese ko byakuvuyemo byibuze n'uburyo umaze kwiteza imbere akombye kuba ibintu byarakuvuyemo akubwira umusuzajya wari bimaze bamuza agahinda nakuranye mu mutima wanjye ariko se uzi gukura nabona papa abantu birirwa bancinyagurira banjumba kwasi mu mutima wanjye bajombamo ibyuma umunsi ku wundi ariko rero kuri mama ndabyemeye niki ntakoze basi kugira ngo ubone ko ndi mama wawe niki ntabukore ese niki nakoze kugira ubone ko ndi umwana wawe niba umbwiza ukuri niyo mpamvu nawe ndi kugushimira ariko uracyatekereza ibya kera ese twawuza mukura basi sobanukirwa yagiye nimba yaranapfuye tumenya hari tumushyingura ariko se namuseke tumaze mubaze ikibazo urumva urwego umaze kugeraho ariko kwirirwa buri munsi ushakisha se si papa wanjye nese umanya nishimiye kuba umupfakazi ntabwo nanze kuba umupfakazi sinanze yuko mbaho nta papa mfite ariko menye ngo yagiye he yapfuye ate iherezo rye ni irihe ese kuki adashobora no kuba ari muzima wenda bakaba banakubeshya uko wabyumvishe babitubwira twari turi kumwe kuki wemera ibyo bakubwiye mama uzi ukuri
ntabwo ukunzi urakuzi ariko sinzi ikibazo ufite. Urimyoje nyine urandebye ndeba mama wawe ubu nakubonekeye muri iyi nzu bitakunyuze utari kumwe na se. mama wambwije ukuri ibyo bintu byose uri kuvuga ko nari kumva Umva n'undi munsi narakubwiye ntobyane ntuzongere kumbaza so. Niba ari inzu yawe ndimo ndaje nzaribwa bito mbabana mutuba mama ubu wahereye imyaka ishize ntabwo uyizi ubundi igihe wahereye umva nkubwire ndaje ngende bisigara muri ko uzagira amahoro utakimurana na so utakimugona hanyuma Sekeri, ko numva hano hari urusaku byari byagenze bite? ako si ibyo ngibyo uri kumbaza birakureba. Aha, kuko ndabona ibyo mvuze bitandeba noneho narenzaniye mabuje icyayi mubwira aza afata icyayi. Asubuta uvugishije ukuri nyuma kwi. Uvugishije ukuri mubuje gukora iki? Ubu koko nagushaka no kumenya ko sesa zigeze byibuze ngo unazane ibyo kurya ku meza. Ako nkawirwa muri filime ndaza ngo shake ibintu. Wahaje? Fasha unuzajya gushaka kurya ujye wihangana nawe ugira icyo ukora. Ubuse nisanga byibuze na saa sita nziragiye utangiye gusakuza. None se hari nta biryo kurya bihari? Nose niba bihari wowe cyari gukora iki? Njye akazi mfite ko gukora ihangana. Reka tuvuge ko uyu munsi ntahaye. Ariko se nsanzwe hano naha ninde ujya guhinga hano buri munsi? Sibyo? None se niba hari ibyo kurya uyu munsi nkaba nabonye ko bihari nkaba ntabiza. Bivuze ko utangaburira. Ako bundi iyo kumbwira ubundi uzi ibyo biri muri saku cyangwa so nuko rwayica uri afite televiziyo kugenda ku rugo rw'abantu ese ubundi byagenze iby'urugo rw'abandi bintu aha makeri umva reka nkubwire ikintu nakubwira tuzushyira umutima hamwe ureke kugenda ku rugo rw'abantu ese nagushaka gutuza ngo ibintu byihore ko rero banza uriya mugore ntazi ubundi ntiwambwira ibyanyura mba mbona ntazi gusura mu rugo aha ntacyo mvuze yereka mubwire ubyumve neza uriya mugore mureke va mu rugo rw'abandi turumvikana mve mu rugo rw'abandi cyangwa wowe uruve reka njyewe nashakanye nawe ntabwo nashakanye n'uriya mugore bivuze yuko rero njyewe menya niba udashoboye kungaburira nabwo ubimbwire sibyo ariko ibyo kumbwira ngo buri munsi hari igihe utabivuga ikibazo kiri hano mu kukugabura cyangwa ikibazo kiri hano ni mama Kelly rero mama kwereka mubwiza ukuri nakwiyamye nongere mbisubiremo nakwiyamye ibintu bya mama Kelly bikure hano niba wumva ko wowe utari umugore wanjye abari gukomeza kumuzana ngo uraba waramunkingiye sibyo wari gabana navuye hano nagusize hano nkajya kwa mama Kelly none sura bivuga ushingiye kuki baremeze rwose ko papa ari kwifatira mama ubwo wamwifatiye nyine kumubeza aho uraje kandi se wowe bite byawe bite byawe ejo bundi mama naramubonye yagiye kwa mama Kelly akajya amwirebesha ku mabuno yivugishwa nkajya mubona ndi inshuti n'umukozi wabo nawe ajyamo amakuru ko ejo bundi wagiyeyo rero uraza ukifatira mama uriya mugore uramukunda ahubwo uzabwize mama ukuri umusange udusige Kelly mbivuga uvuze nde
Okay, wenda reka twemere ko bincika. Kwibera iki ukunda Keri ukunda mama we Mubanze basubire. Iryo zina ndaryanga no kubyumva. Okay, ndabizi. Uzamuye usukari. Mbese niyo mpamvu ntariye. niba ubizi ubikorere. Niyo mpamvu se ntariye. Emera. Byahagaragara wemere papa. Warananiranye wowe. Mwana wicecekere, ibyo byose ndabizi. Ahantu hose mu makeri, mu nzu mu makeri, mu cyumba mu makeri. Ubwo ibyo urumva umuntu yazabivamo. Hakose reka ngubaze ikibazo kimwe. Mu by'ukuri uvugishije ukuri. Ikibazo cya mama Keri na Keri nicyo kibazo kiri hano. Baza atari ikibazo ni iki? Urukumva cyane. Ubundi surumva yanyemera gute narunisha umuntu n'umuntu. Wishe. Papa wishe. Papa Keri. Kwanza ngiye munambwe, sibyo? Munambwe niba naramaze. Siyo mwahora yikise. Kana nigeye no kwinywera none washaka. Muguma muri ibyo bibyo byawe. Yewe nawe ibintu uze birankoraho so ndabigenza gute ko noneho biri bitari bungwa amahoro. Nubwo papa wabuze biriya wihangane ntubishyire ku mutima ubireke birangire. Nubwo nyine ntabwo ari mwiza pe, ntabwo ari mwiza ariko ukibuka ko ari papa wawe. Ndabizi mama. Nta kintu nzavuga nyine nzaceceka. Byaba ari byiza utagize icyo uvuga. Ego. So nizere ko papa ari we mwicanyi. Ubuse nzaza nitwara ute mu bandi bana. Ubu niba ari abandi bana babizi bakajya babona nambuka bazaza bavuga ko papa ari umwicanyi. Ubuse koko mana yanjye sha ubuzima ni danje. Inka zirarushya njye nararagiye inka nyinshi meruka ubutabundagira naragiye inka za mugisha nayo namuragiye inka harimo za mukara zaki gusa biriya bintu birongoza ngo ba mu mata ukajya ujya mu bandi bantu ukiyemera baragukubita inkoni inka zitanabaho. Mugisha ntabwo nzahana ari mani sinzi niba yaragiye kandi nubwo yanshimisha urebye nko kubura nyine niba baramwishe niba yarabaye iki. Mwana mureke kuganira ku bya Mugisha. Mugisha urabizi nta gikorwa yakoze cyiza, ubundi twaganira ku bindi. Ariko nabonye na wa musore we yarubatse urupangu rwa danje. Cyamani ibyo ngibyo byihoreye natwe tuzubaka izacu. Yehore cyetse niba ari ibyatuzubaka cyangwa abandi yacu. Ese ubona ntayubaka mwana ndage. Yega afite amafaranga. We amata yakugize imbata n'amase gose wowe waje. Ese aza amafaranga ava mu mata ntabwo nakubakishamo igipangu. Ibyawe ni iby'abagore rega. Umuguwe gumye wishinge njagi menye ko twe turi bakuru mu kazi ka ajya uramugahangita gwikimwa. Karekezi ni ariko njagi mwana sigaza ni ibintu bitari byiza akagumura abantu. Ariko njagi mwana mba ngomba kubagumura karakagaba kuri twari ubikunu n'ukuntu kambura mwana. Ubona kuzuye mwana. Akakuzura byaheseka nakantu kigira kadaje kandi je burana nakavuna cyo namikirugiro. Reka tuzazishore bazifate. Tuzazishore zirisha imigozi. Urabizi reka mbanze mbabwire. Jaje impamvu avuga ngo karakagabo ra mu boss ni mwiza. Uribuka ko yadukuye ahantu kuri. Jaje yamenye icyansi. Oya urumva noneho amutonganyije njaje ahita mutuka. Niyo mpamvu ubona avuga ibintu ngo boss ni imbwa niki. Mwana boss yangiriye akamaro. Oya uziko twanaserera mwana. Reka nkubwire ninde wagukura kurenga kuzane mu masi bwira nawe samase nirirwo nigaraguramo ibintu nakazi kaji bihorere damuru mani sizi ikintu uriya mugabo niba yaraguhaye iki ayango yamuhaye ari akagabundi se ubona kuzuye amwana boss uziko uri araburi visi. Reka tureke ngewe amakuru yose mba nyazi nyafite ukunguku 5 kuri 5 ndabura uriya mugabo rero Karekezi dufitanye amateka maremare mwe mutazi reka mbareke nayahese asa mwana waturabuye reke sha mwana
Abuja wararisha. arahari uramukeneye cyane. Yego ndamushaka. Uramushakira iki? Ubwire ko mushaka. Birihutirwa? Yego. Ashobora kutaboneka. Ariko abakozi b'iki gihe nawe ko ashobora kutaboneka se. Kubera iki se? Ari mu bintu byinshi. Iwe gene umubwire ko ndimushaka. Pfa kuba hari. Nta kibazo. Uja ko wamukeneye se. Wamubajije yanditse mubwire yinjire nta kibazo. Biro mu nzu. Muze nta kibazo. Mwaramutse. Ako nkaho ubuje gukora iki mu rugo rwawe? Byakoze ntabwo bihagije Imana.